koko narayobye, kuko mba mbona umfata nkaho nashyitse. Sinzi icyo nakora ngo ubone ko ngukunda, gusa sinzi niba unabibona. Oh. Si ukubeshya, njya nyereka yuko nazi yongera, kuko iyo ndebye abo twakajyanye mbona dutera dusobanye. None se uzi ko atari njyewe ubigenga, nkaba nazi uhuye n'umucega nshuti ifoto yawe? Ese rero namukunda cyangwa ugeze ko kubona nkubeshya? Kuko urukundo si ikintu, mbaye ndi urugenga narugutoza rukagutera iteka guhora wiyumva nk'uko niyumva. None se wanyemereye nkakwereka imba nkubwira ahariyo mbikwiye kwifata nk'abo ndimo ndashyenga, kuko urukundo si ikintu. Ubanza ahari koko narayobye, kuko mba mbona umfata nkaho nashyitse. Sinzi icyo nakora ngo ubone ko ngukunda, gusa sinzi niba unabibona. Nakoresheje n'amacenga ngo ndebe yuko nabicamo neza, gusa nsanga nsa n'ucira mu muriro, kuko ncira amarenga yanciye mu myanya y'intoki. Ndara amajoro niga ku inyazungu kugeza n'aho bunyereho ntazongere. Ndara niga utugambo twiza tugezeho ndebe uko twagushimisha, gusa nsanga nsa n'ucira mu muriro aha, kuko inkweto ngo igira iyayo. Ese njye nawe rero dusanga turi imbusane, ku buryo tutabuza ngo uwanjye nanjye ngo mbe uwawe, utarinze kunsiga muri aka gahinda be, kuko urukundo si ikintu. Umutima wabonye byinshi, burya ngo ijoro wariraye. Ahari ubumva mvuga inkuru z'urukundo bagira ngo nabuze ibyo nkora. Aha nanjye singiye ni agahinda natewe n'ibitagira igaruriro. Maye se, bene guhirwa barahirwa, natwe bene muruho tukabangara. Niyo nje ku bavuga inkuru z'urukundo ndahagarara ngo nibura ngo nige, gusa ibyo nkora byo nta mumaro, kuko mbyereka we nabibona. Yewe simpagarara kuzana udushya, gusa uko nongera urukundo nawe nikongera kunyihunza, kuko urukundo si ikintu. Ubanza ahari koko narayobye, kuko mba mbona umfata nkaho nashyitse. Sinzi icyo nakora ngo ubone ko ngukunda, gusa sinzi niba unabibona. Oh.